Nacho na na kimwe usibye abafana bonyine babinsaba bakamusabira imbabazi nibwo namugarura. Abafana ahubwo bazayikunda cyane ko nzanye umukinnyi w'umuhanga cyane witwa Mbeba y'inzungu. Ndibaza hari byinshi azongeramo abantu bakunzi be bazayikunda cyane kandi ikindi ngiye akanagara bakinagamo wenyine harimo bagafaranga harimo banjuga harimo bandimbati harimo bakanyumbya ni benshi cyane bakinamo ndibaza ko umukunzi wa Yaka aza atakunda n'abandi ntabwo azareka filime yose muri rusange kubera Yaka. Umunsi rero twasuye ASSIA n'umwe mu bantu bakina sinema n'ubundi tukaba twageze kuri press conference ahari kumurika ibikorwa bye ASSIA Safari ahangaharira akabari societe ye bwite nyuma yuko twe tumuzi mu bintu bijyanye na sinema. Si umeze neza? Njyewe nkigera hano natunguwe no kubona nyine urujya n'uruza rw'ibikorwa uzaba ugiye gukora. Icya mbere felicitation kandi Imana ikomeze guha umugisha ku bintu nyine watangiye inyuma ya sinema. Ariko nkigera hano nabonye ku meza hateretse ibintu byo kunywa bitandukanye harimo Brock, harimo Sintra, harimo Inyange ndetse ugasanga ni ibintu bitandukanye. Aba bantu bose n'abafatanyabikorwa baba? Yego, abo bose baragufashije kabisa. Reka twigendere ino societe yawe ubu kugeza ubu estimation amafaranga ahagaze gute urabona ubushobozi burimo bungana gute financially? Bungana gute n'amafaranga angahe ubona amaze kugendamo kugeza ubu ngubu? Nago nibanga. Nibanga ryawe? Nibanga ryanjye. Tuzagira tubimenye uko bigenda bize. Nago birarangira ni mambura cyategura cyuba. Ego. Hano biraza no gutuma mita n'ubundi nkubaza ASSIA Safari yari yatangira gukora ubu tuvugana amatike umaze kugurisha bihagaze gute ari abantu maze gukodesha maze kubona abakiriya benshi ariko baracyaza. Ubu bivuga ngo irakora n'ubundi? Irakora. Uyilonshinze yaratangiye gukora. Ego. Ingendo zizatangira ryari zo kuba wajya mu Kagera wahoze utubwira ku bintu bijyanye na Kagera kujya gusura hano Nyaburanga? Ego. N'abandi bashaka bazaze bajyane. Nihe mumaze gutembera kugeza muri Nyungwe, mu Kagera no muri mu Kinigi? Hose urabona bigenda kabisa abantu barabyishimira? Barabyishimiye cyane. Reka twigire kuri sinema. Hari ibintu twagiye tuvugaho twumva n'abandi deja natwe tubikubazaho ibintu byawe na Yaka. Ibintu byawe na Yaka mwakanyujijeho cyane umwe akaza agakora akakaza nk'umukozi wawe agakina ejo ugasanga nyuma y'iminsi ibiri yakinnye wenda murungiye muraserere haje mutubazo. Ubu kugeza ubu ni iki kintu Yaka yagukorera kujya wongere wemere kumukinisha? Nacyo na kimwe usibye abafana bonyine babinsaba bakamusabira imbabazi nibwo namugarura. Abafana babigizemo uruhare uyu munsi rwose wamubabarira? Yego. ASSIA biravugwa ko uri umuntu ugira nyine impuhwe cyangwa se ubabarira kuko bimaze kugaragara kuri publique kujya ubabarira Yaka kenshi bitandukanye rimwe akana kuvuga nabi ariko ugasanga wamubabariye. Ubu kugeza ubu ngubu ko wamaze kuba mbese nko guta icyizere ku bantu, ubu kugira wenda kuba wafasha cyangwa se kugirira impuhwe abantu ntabwo bigenda bigabanuka? Ntabwo byagabanuka ahubwo biriyongera, bituma nkora cyane nkafashaka n'abandi. Kuko uyu ufite uwo mutima nta wakukuramo, niyo umuntu yaguhemukira bimwe biteye ubwo ariko wowe urushaho gukora cyane kugira ngo na wa muntu waguhemukiye abone ko yakoze ubusa. Ubwo se ubigenza uti niyeba ngo ukoresha kugira ngo uyu munsi ntube warakariye Yaka ntube wa ugasanga ahubwo urongera umubabariye nyuma y'uko ari wakoze interview na Sabin uvuga ko kabisa niyo byagenda gute utakongera kubabarira Yaka? Ntarindi banga nkoresha, niko nteye, niko meze, niko naremwe, nta kindi kintu rero. Umuntu bita Vidi Frank, Vidi Frank mwari mwahura? Nta nubwo muzi. Vidi Frank umunsi aguhamagaye akakubwira ati ASSIA ndashaka ko tubonana, wabyemera? Twabonana, hari ikibazo se? Nta n'ikibazo mfitanye nawe. Mwakora business hamwe? Zibiterwa, twakorana nta kibazo. Amafaranga ashatse? Harimo agafaranga wabyemera kabisa? Business yako biterwa n'ibyo ari byo, ari muri filime ye ntabwo nakinamo. Urabona ibyo ni nabyo nahoze nkubaza, urabona sinema nyarwanda igihe wowe watangiriye gukina icyifuzo wari ufite urabona umaze kugeza kuri kangahe ku ijana uvuga uti ibyo nashakaga ntangiye kubigeraho? Maze kugera kuri 60% ku ijana. Haracyari urugendo rwinshi ngomba gukora cyane kugira nzabigereho.
Urabona Gatarina ni series navuga ko ari filme nayo y'urukurikirane ariko yakakubagiye kuvamo urabona abakunzi ba Gatarina batagiye kugabanyuka ahubwo bazayikunda cyane ko nzanye umukinnyi w'umuhanga cyane witwa Bibaye Inzungu ndibaza ari byinshi azongeramo abantu bakunzi be bazayikunda cyane kandi kindi ngiya kanagara bakinagamo wenyine harimo bagafaranga harimo banjuga harimo bandi batarimo bakanyumbya ni benshi cyane bakinamo ndibaza ko umukunzi wa Yaka aza atakunda n'abandi ntabwo azareka filimi yose muri rusange kubera Yaka Mbeba y'inzungu uramuvuze uhita umukomozaho nanjye numva ndabyibutse Mbeba y'inzungu aje nk'umusimbura wa Yaka yaje nk'umusimbura wa Yaka ubusa urabona abantu bazamwishimira nk'ukuntu bishimiraga Yaka bazamwishimira kuko azakina neza Mbeba y'inzungu mwahuye gute ASSIA namubonye kuri social media nanjye mbona ibikorwa bye mbona biranyeteresa nakekano kagukuru yugahita uvuga uti Mbeba y'inzungu ngiye kumushyira muri Gatarina na wazakina unasetsa kandi ubona ari ibintu bifitemo ubwenge ukuntu uburareba ugasanga Mbeba y'inzungu agiye kwikurura imitima y'abanyarwanda n'ubundi nakekano yaba yarakoze kagusekeje nyine kagukuruye wavuga uti uyu munsi tugiye gukorana na Mbeba y'inzungu asimbure abo musimbura bayaga urabona nta kintu bizahungabanya kuba ari umuntu wubatse kenshi urabo ugasanga n'umuntu ufite umwana afite madamu ngira ngo nawe abo mu ntara ahanini nta kintu bizahungabanya mu mikorere yawe ntacyo bizatuma akora cyane kugira akore n'urugo rwe abazafite umuhate mwinshi ASSIA buriya Mbeba y'inzungu ntabwo uzamuzana i Kigali nabonye yakaba ari waramurwanya mu buryo butandukanye yakaba arubatse afite n'umuryango nazana umuryango wose wawe uzana bosi ntacyo adakora aramutse abinsabye nabireba nabona ntabwo bimbangame nabikora ukaza urumva wamutuza nka hehe aho yashaka wamutuza genda si ufite amafaranga rwose reka ahubwo nkomeze mwifuriza ibihe byiza hari interview wakoze na Sabe ku munsi w'ejo muri zimwe muri comments niboneye harimo comments zigusaba n'ubundi kuba wagarura Yaka ziriho nk'ebyiri zisaba kuba wamugarura ariko se wowe uyu munsi Yaka aramutse aje na Mbeba y'inzungu wabyitwara mute bose bakina wabikora gute muri Gatarina nago yakazagarukamo Ni ukuvuga ngo ubyararangiye nago Gatarina yazamo nago yazamo ukese ari indi projo wenda niki kindi kintu Yaka aje kuganuka mubabarira ukagira ngo umuvane wenda ku rwego arari ho umushyire ku rundi nihe business indi wa n'ubundi turakorana no byose nta gishoboka cyose nakimukora ariko nago yagaruka muri Gatarina ASSIA reka mwifuriza umunsi mwiza rero kandi uzagira ihirwe mu bintu uri gukora murakoze cyane murakoze cyane nongeye kubasuhuza abantu mwese muri mudukurikiye kandi mbifuriza amahoro n'imigisha ku Mana nishimiye rero kuba mwahageze uyu munsi ni umunsi udasanzwe ni umunsi w'ibyishimo kuri njyewe nka ASSIA kuba nafunguye uruganda kampani y'ubukerarugendo yitwa ASSIA Safaris icyo nashaka rero kumenyesha cyangwa kumenyekanisha uyu munsi nagiraga nsobanuye mu ncamake ASSIA Safari ni iki ubundi ASSIA Safari ni kampani ikora ibijyanye n'ubukerarugendo mu gihugu ndetse no hanze yarwo serivisi dutanga harimo kuba ducuza amatike y'indege dukodesha amamodoka dufasha mu bantu bakeneye gutraveringa gutembera mu gihugu cyangwa hanze yacyo tukabafasha muri ubwo buryo abashaka kujya mu mapaka atandukanye abashaka kujya kureba amamize bitewe n'icyo ushaka cyose urumva dufasha abantu benshi mu buryo butandukanye n'abantu bakeneye amapartema bakeneye kuruhuka amahoteli ibintu byinshi bitandukanye bya n'umukerarugendo nibyo bintu dukoramo ndumva rero ni byinshi by'umwihariko dufite rero n'amashami ahantu hatandukanye hano muri East Africa muri Tanzania Kampala Kenya ndetse na Dubai rero dufasha abantu benshi abakeneye kuruhuka nabo ni nk'ibyo dukora hano muri ASSIA Safari naho Dubai nuko dukora nyine ikindi kirushijeho kuri Dubai nuko Dubai iyo ukeneye nko kurangura harimo abantu bakeneye bajya bagorwa no kurangura cyane twicyo tugufasha turakujyana ushobora kubukinga iwacu tuba twakurangurira utiri ugenda ikindi rero Dubai n'abakeneye amamodoka bakeneye amahoteli byose turagufasha kuko naho dukorana neza
Impamvu rero naje gutekereza gufungura ino company ya Asia Safaris kenshi nabitewe nuko remis tumazemo ya corona virus byaje kuntera gutekereza cyane ndavuga ngo ese nyuma y'ibintu tuvuyemo ama lockdown n'ibiki ese nakora iki kugira ngo tube dushaka kurelaxa dushobora kuba twasubira mu buzima nkuko twa turimo nibwo natekereje ubukerarugendo bushingiye mu gihugu numva nshaka gutanga contribution yange nka Asia nibwo naje gutekereza ndavuga kerekana n'ahubwo mfungure ino company zamfasha ifashe n'urubyiruko ifashe nabandi kwa dushaka gutembera byaze tumazemo iminsi bishire turuhuke ikindi kandi n'igihugu gitera imbere twinjize sibyo nuko rero naje gutegura Asia Safaris noneho nabaha umwanya abantu bose bamwamufite ikibazo kijyanye na Asia Safaris cyangwa Asia muri rusange muhawe ikaze kuba mwambaza murakoze cyane. Any question? Na kibazo gihari. Okay, kibazo? Kwabwiye wenda badukurikiye ku twifuzaga kumenya hari ibintu byinshi umaze gusobanura kuri Asia Safaris ariko ngena ngira ngo mbaze ese Asia Safaris ubushobozi hari byinshi bavuze umuntu yumvisemo ni ibintu bikenera amafaranga cyangwa se bikenera ubushobozi umaze kumenyekana muri sinema nyarwanda umuntu ashaka kwibaza niba amafaranga wakoresheje mu gufungura ino company ari amafaranga ukesha sinema cyangwa ari amafaranga yandi ushobora kuba warakoreye ku ruhande bitajyanye na sinema. Murakoze cyane. Amafaranga nakuye muri natangije ino company nayo nakuye muri sinema ko n'umwuga ntunze n'ubu ntago nayivuyeho n'ubwo nafunguye ino agence nzabifatanya kandi bizagenda neza. Amafaranga nayo nakuye muri sinema. Murakoze. Amani burakoze cyane nago nababwiye ngo ntago ibingibi ni bigenda byunganira ibindi kujya none byiza cyane ko tourism ni ibintu nize mfite lisansi muri travel and tourism management urumva rero kuba ngiye gukora muri kariyeri yanjye nkabiva nanone cyane cyane ko sinema hamwe na tourism ni ibintu bigenda bimeze kimwe ni ibintu bifite ahantu bigenda bihurira niyo mpamvu rero byose nzabifatanya nteze ubukerarugendo muri rusange imbere kandi na sinema ntayibagiwe. Murakoze. Hanyuma ikindi kibazo Gatalina ni filime urimo gukina yawe muri no minsi hari umukinnyi wayigaragarama wayikinaga ari we Yaka uyu munsi hari interview zitandukanye mwagiye mukora ku bitangazamakuru bitandukanye muvuga ko mutakiri kumwe nawe ku buryo banatekerezaga press conference ishobora kuzumvikanamo bimwe mu bijyanye n'ibibazo wagiye ugirana na Yaka uyu munsi gatare nabyifashe bite ese hari icyizere cy'uko wenda yakazongera kuyigaragaramo cyangwa byararangiye ntabwo muzongera gukora. Murakoze gato nubwo mutandukiriye cyane kuno munsi twaje ku launchinga Asia Safaris ntabwo twaje muri Asia Films ariko nagusubiza ku bijyanye na Yaka nagaragaje nanabitangaje cyane ko namwirukanye muri Gatarina projet za Yaka muri Gatana izina Yaka muri Gatana ryarangiye nkaba narazanye umukinnyi wamusimbuye mwamubonye kenshi witwa mbiba y'inzungu numva ari ibyo navuga kuri Yaka ubundi tugakomeza muri Asia Safari. Murakoze. Hanyuma hari cyangwa se hari tageti mufite mujya gufungura ino company uyu munsi imigenderanire hagati y'ibihugu ntabwo imeze neza kubera icyorezo cya COVID-19 uyu munsi imigenderanire hagati y'intara ntabwo bimeze neza kuba mufunguye company yanyu muri bino bihe murabona nta mbogamizi igiye kuzahorana nazo mu minsi iri imbere bitewe wenda n'igihe icyorezo kitararangirira. Murakoze. Icyo ni ikibazo cyiza cyane kandi kinagoye no gusubiza ariko mu by'ukuri njya no gutekereza uyu mushinga byanahere kuri iki cyorezo cya COVID nyuma yo kuva muri lockdown ndeba uburyo abantu benshi bahuye n'ihungabana cyangwa bahuye n'ubukene ni muri rusange mbona uburyo bose babaye timide ntagamo abantu bakunda kujya mu tubari twarafunzwe ibintu byinshi byarafunzwe ndatekereza ngo ahubwo ari ikindi twakora urubyiruko rukeneye gutembera bakamenya igihugu cyabo sibyo abanyarwanda dufite ikibazo kimwe cy'ukuntu tutazi igihugu cyacu abanyamahanga baturuka hanze bakaza gusura u Rwanda rwacu ariko twebwe hari umuntu namwe muri hano hari uwo nabaza ngo uzi mukagira kuvuga ngo ntahazi ni ibintu bibabaje rero niyo mpamvu intumbero yanjye ni ugusansibiriza cyane u Rwanda cyangwa n'urubyiruko muri rusange bagenzi banjye kuko dushobora gukunda iby'iwacu tukanabisura cyane cyane nzafata iya mbere mu gutembereza urubyiruko
by'umwihariko nshizemo n'abastari bagenzi banjye mbakundisha ibyiza by'iwacu duteze imbere igihugu cyacu ubukungu bwinjira mu bukerarugendo bube bwinshi bwiyongere kandi nabigizemo uruhare ikindi uvuze rero ibihugu harimo imbogamizi nyinshi ariko mu by'ukuri corona ni icyorezo cyugarije isi hari ingamba zigenda zifatwa rero izo ngamba nanjye hamwe nzafatanya n'igihugu imipaka izagifungura biki nanjye nzagira contribution ntanga muri rusange kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu muri rusange kandi ikindi nibyo twirinde na coronavirus murakoze Yego. Amuganye ku bukerarugendo ari ukuntu koko usanga twebwe urubyiruko muri rusange batabyitabira cyane. Wowe ni ibintu wize ushaka ko n'abandi bamenya ubwiza bwabyo. Uheruka mu mukagera wuze tubasangemo amashyira n'abandi koko. Ok, murakoze cyane. Mu by'ukuri urubyiruko cyangwa Abanyarwanda mukunde igihugu cyanyu mukunde n'ibyiza birutatse mumenye n'igihugu cyacu uburyo ari cyiza. Birambabaza kubona umunyamahanga aturuka hanze akagera mu Rwanda akishima bikamurenga akavuga ngo nzagaruka ku munyarwanda utuye muri ubwo bwiza atarabugeramo ni ikintu kibabaje cyane rero nanjye target mfite cyangwa ni ukujya nsasibiriza urubyiruko cyane mu gukora gukunda ubukerarugendo rwo mu gihugu ikindi icyo nabonye mu Kagera ni ahantu heza cyane parike nziza cyane irimo inyamaswa ushobora kureba ukarangana nawe ubwawe kubona girafe ukabona ama inzovu nziza ukabona ubwabo babwita zebra yes ni ibintu byiza agasimba shyamba ni girafe ahubwo hari impara n'imparage irene njye nkwemere kugutwara nkwemere tike y'ubuntu nkugutwara byose yego urumva rero mukagira na hantu heza cyane si gisubizo kibazo warumbaje na gisubizo murakoze cyane ASSIA ari ikintu warumuzwemo cyane mu sinema uyu munsi uje muri ASSIA safari ibi bintu ntibigiye gutuma abakunzi ba filime zawe noneho ubwo bagiye kukubura kuba busy cyane kubera ASSIA safari zafatanyije na energy zitandukanye nk'ibisanzwe waburi muri sinema ari byo tukumenyereye ubu ntitugiye kukubura noneho Oya ahubwo noneho bagiye kumbona cyane ubu noneho urumva ibintu impamvu muzambona bazambona cyane abakunzi wanjye muri filime ahubwo ngiye gushama imbaraga cyane noneho ngiye kujya nkora filime izamamaza ubukerarugendo mbicishe muri za filime urumva ibintu nzagenda mfatanya rero filime ahubwo agiye kuzibona ku bwinshi noneho hari ibyo mutari muzi hari mutari mwaratembereye ngiye kujya mbagezayo muri filime urumva nzakoresha filime mu kwamamaza ubukerarugendo murakoze ASSIA kwa wana kwa ni kuita boss lady muri iyi minsi kwa kira gutu birakampamye ni byiza cyane binampamye byo ari byiza numva ari by'agaciro murakoze wi ASSIA kugira impamvu cyane cyane yuko zigaruka ku line abantu bakagaruka cyane ko kubona nk'umuntu Mari Bungo mbambona nk'umuntu ugira umutima mwiza nubundi ariko mfite umutima mwiza pe sinzi ntabwo babibeshye ndumva nta kindi nabivugaho igishoro ni ibanga kubera ko ntabwo ari ngombwa kuvuga ibijyanye n'akazi kuko nta nubwo birarangira iri ni itangiriro oya nta nkunga mfite ndashaka ahubwo batera nkunga nyabona mu mudere mu ntera inkunga harimo abo turi kuganira ntabwo ndagira igihe cyo kubitangaza ariko mfite abafatanyabikorwa uwo mfite wa mbere navuga ndi Dubai niwe turi gukorana uwafite ejonse dukorana iri Dubai turi gukorana hano mu Rwanda na Dubai urumva niwe navuga cyane ariko abandi ndacyaganira nabo turacyaganira hari abo tumaze kugana kenshi ariko ntabwo turabishyira mu bikorwa ku buryo naza kubatangariza ariko mu gihe byahindutse cyangwa hari information nabo hanze abamenyesha ngeze amatsiko ngewe kubera ko umusilamu biragaragara ko ngura myambarire ariko ndabona ibinyobwa bisembuye imbere yawe nagize ngo wenda nibo bantu bamenye makanu kugira ngo navuga n'amazina yanjye ASSIA muri imyambaro yabo se mbonera umwanya wo kubaza mwese singiye icyo nsubizamo aka kanya aba ngaba ni abantu baduteye inkunga ndabashimira cyane muri esterera iyi nzoga yitwa sintra na bloka
block yes block nabantu badutaye inkunga ariko ibyimbitse kuri ibyo ngibyo nzabimumenyesha uko nango nshaka kwamaze cyane murakoze hari byo tukiri kumvikana ababwiye ngo ikintu kizahinduka nzabamenyesha nago mbenga ahubwo nyine biracyari muri process nibigerwaho kuri iyo ngingo yo kuba nashinga urugo muzabimenyeshwa nkuko nubunabahamagaye nabwo nzabatumira rwose oya eh hazaba ari ikintu rugitego byibitse hari umuntu ubona urimo kugera arahari arahari kandi kubona muri no minsi yitwara neza umwihariko wanjye rero nka Asia Safaris nzabanza nibande ku rubyiruko ndukundisha ibyabo bazamfasha no gupromoting ibyo ngibyo ikindi ibiciro byanjye biri hasi cyane bitewe n'andi ma companies uko bakora nagendeye ku bandi uko bagenda ibiciro byabo ngingenda bigabanya kandi ikindi serivisi nziza mfite abakozi babyize babihuguriye iby'umwihariko nanjye nyirabyo mfitemo impamyabushobozi urumva rero hazaba bitandukano rinini ikindi cyane nzakoresha sinema kujya byamamaze cyane banabikunda banabimenye urumva mfite uburyo bushobora kumfasha ku promoting mu buryo bwihuse uvuze ko wowe uzashyira ibiciro hasi sefa raporo y'ababikora ngo nta mpungenge z'uko ushobora kuzashyira hasi ibiciro ntago nahombye nabibaze neza kubera ko nge cyane cyane ntago ndi gushaka inyungu y'aka kanya ahubwo ndashaka ko gukundisha abantu abanyarwanda ubukerarugendo bwo mu gihugu ibiciro rero ntago nshaka guta nubaka etaje kuba ko nakuyemo amafaranga yo mu bukerarugendo ahubwo ndashaka kubanza mbere na mbere niyo devoir mfite gukundisha gutembereza abanyarwanda benshi cyane kubakundisha igihugu cyabo bakamenya ibyiza bitatse u Rwanda mu buryo bworoshye kandi bihendutse cyane cyane none nzagira nibanda mu banyeshuri n'ibintu nize nzafata abanyeshuri urubyiruko rwose nzagira nkora n'ingero zose kugira ngo abantu bakunde ubukerarugendo murakoze Asia Societe utangiye nshyashya izwi n'abakozi bangahe uburazi wakangaye toto y'abakozi aho sosiyete ntangije ibuye ndacyafite abakozi bakeya mfite abakozi batatu nkaba n'ibyubakuriye urumva rero ntago ndagura kuko nibwo igitangira ntago ndagura mu gizagenda izamuka nzajya nongeramo abandi bakozi bitewe n'abo nzaba nkeneye murakoze cyane murasoje reka noneho naboneraho kubwira abantu rero ko mushaka gusura urubuga rwacu rwa Asia Safaris ni www.asiasafaris.com ikindi rero abantu mwese abakenera abategura amanama bakeneye gutembera buri mwese ibyo mwabonye dukora hano najya mwatangira no kubukinga na nimero zacu murazibonaho kandi murakoze cyane